稣，你为受提亚主，你有推苦的力量，伊米巴巴罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Kandi mubiba byatuzanye nyine mu materaniro nkuko no kumva ijambo ry'Imana biba birimo. Ubwo rero dushimye Imana ko itugejeje muri uyu mwanya, kandi Imana ifite message. Hari message Imana idufitiye, hari icyo Imana ishaka kutubwira. Nutega amatwi neza nawe urumvamo ibyawe, kubera ko ijambo ry'Imana iyo rivugwa buri wese atora mwibye, buri wese atora mwibye, buri wese umwuka wera afite uko amwumvisha nyine ibyo ashaka kumugezaho. Ubwo rero bene data mwihangane, ntabwo turi butinde, dutega amatwi ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana itubwira kuri uyu munsi. Reka tubanze dusenge, hanyuma tubone gusoma ijambo ry'Imana. Mana, turagushima ko waturinze, ukaba utugeje mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya dukunda, ni umwanya twubaha. Ijambo ryawe turarikunda Mana, ijambo ryawe turaryubaha, ijambo ryawe riratuyobora, ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe ni byo kurya by'ubugingo. Mana, iry'aka kanya rifashe imitima yacu, buri wese agira icyo yumvamo, buri wese yumva ijwi ry'Imana, buri wese yumva icyo Imana imushakaho. Mana, kandi nitwumva ijwi ryawe twe kwinangira imitima, ahubwo twumvire dukore ubushake bwawe. Njyewe ibyo kuvuga ijambo ryawe Mana nciye bugufi, ndiyoroheje cyane, ntabe ari njye, ahubwo izina ryawe ryerekezwa hejuru. Ngaho duhe guturiza imbere yawe Mwami, twumve icyo tubwira, kandi icyo wari gukomeza kubica igihe cyose. Byose bisabye mu izina rya Yesu. Amena, amena. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turisoma mu itangiriro igice cya kane, duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 15. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo ibyerekeye Kayini na Abeli. Kandi uwo mugabo atwika Eva umugore we inda, abyara Kayini, aravuga ati mpesheje umuhungu n'Uwiteka. Arongera abyara Abeli murumuna wa Kayini. Abeli aba umwungeri w'intama, Kayini aba umuhinzi. Bukeye Kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo arituru Uwiteka, na Abeli azana kuriza k'umukumbi no ku rugimbu rwawo. Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye. Kayini ararakara cyane, agaragaza umubabaro. Uwiteka abaza Kayini ati ni iki kikurakaje, kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro? Nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byitugatugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiye kubitegeka. Kayini abwira Abeli murumuna we, kandi bari mu gasozi. Kayini ahagurukira Abeli murumuna we aramwica. Uwiteka abaza Kayini ati Abeli murumuna wawe ari he? Aramusubiza ati ndabizi se, ndi umurinzi wa murumuna wanjye. Aramubaza ati icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantakirira ku butaka, noneho uri ikivume, ubutaka bwanga bwasamiye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe. Ukuboko kwawe kwavushije, nuhinga ubutaka uhereye none ntibuzakwerera umwero wabwo, uzaba igicamuke n'inzererezi mu isi. Kayini abwira Uwiteka ati igihano mpaye kiruta icyo nakwihanganira, dore unyirukanye uyu munsi ku butaka no mu maso yawe.
nzahishwa nzabinyica mucye n'inzererezi mwizi kandi uzambona wese azanyica. Uwiteka abwira Kayini ati nicyo gituma uwica Kayini azabihorerwa karindwi, kandi Uwiteka ashyira kuri Kayini ikimenyetso kugira ngo hatazara kugira ngo hatagira umubona akamwica. Aha iri ni ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri bamwe twari dusanzwe turizi cyangwa se inkuru za Kayini na Abeli mwaba mwaranazumvise. Aba nibo bana bavutse mbere ku isi, niko twavuga kuko Imana yaremye Adamu imuhawe gutegeka iby'isi byose, irangije iritegereza iravuga ati si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye, iramusinziriza nk'uko mubizi ikura rubavu mumbavu ze iruhindura umugore Eva, hanyuma imuha Adamu. Rero barabyaye babyara Kayini imfura yabo, hanyuma nyuma ya Kayini havuka Abeli murumuna we, urumva barabana babiri. Nuko Kayini kwa umuhinzi Abeli aba umworozi. Noneho urumva bari bazi ko Imana iriho kandi Imana ariyo yaremye ababyeyi babo, noneho nabo baravuka. Mu by'ukuri bari bazi Imana, ari Kayini yari azi Imana, ari na Abeli yari azi Imana. Noneho Kayini ngo kandi bari bazi ko Imana nyine ihabwa amaturo, Kayini ngo ajya guha Imana ituro mu byo yahingaga kubera ko yari umuhinzi. Abeli nawe murumuna we kubera ko Imana igomba guhabwa amaturo akora mu mukumbi, nawe ashaka icyo atura Imana. Noneho Imana ngo yita ku ituro rya Abeli cyane kuruta irya Kayini. Kubera iki? Aho hantu tubatekereze. Kubera iki Imana yitaye ku ituro rya Abeli cyane hanyuma ntiyite ku rya Kayini? Urumva bose batuye. Mu by'ukuri Kayini yakoze mu byo ahinga, undi nawe akora mu byo atunze, bose bajya gutura Uwiteka. Noneho Uwiteka yita ku ituro rya Abeli kuruta ku ituro rya Kayini. Kubera iki? Hari ikibazo gikomeye cyane. Kubera iki? Icyo kibazo wakibaza nanjye nakibaza. Bose ko batuye kandi ko bakoze mu byo bari bafite, nta utanga icyo adafite. Kubera iki Imana yitaye ku ituro rya Abeli ikareka kwita ku rya Kayini? Ni ukubera iki? Igisubizo kirahari kandi kiroroshye. Imana dusenga ireba mu mitima. Iyi Imana iratuzi, izi uko dutekereza n'uko twibwira, izi biri mu mitima yacu, izi ibyo tugambira. Imana idusobanurire aha hantu, izi imyitwarire yacu, izi imivugire yacu, izi imitekerereze yacu. Iyi Imana nta kihishwa. Imana idufashe. Imana yita ku ituro rya Abeli ntiyita ku rya Kayini. Kubera iki? Kubera ko ari Imana ireba mu mitima, kubera ko ari Imana ituzi. Imana idufashe cyane bene data, abantu tuhumve. Kubera ko Imana yacu ni nyakuri, ikimanza zitabera, ni Imana itarenganya, ntabwo irobanura ku butoni, ntabwo irya ruswa, ni Imana ireba mu mitima. Ahantu tuhatekereze cyane. Imana yita ku ituro rya Abeli ntiyita ku rya Kayini. Ikibazo. Imana yita ku ituro rya Abeli ntiyita ku rya Kayini. Kubera iki? Ni ikibazo. Ni
mudusobanurire ni imana ireba mu mitima ikamenya imigambi yacu ikamenya imikorere yacu ikamenya imitekerereze yacu ikamenya imigambirire yacu imana irakomeye imana irahambaye yita ku ituro rya Abeli rya Kayini ntiyaryitaho kubera imitima yabo bombi ikibazo si uko umwe azanye ibihingwa undi akazana itungo ntabwo aho ngaho hariho ikibazo kiri oya kuko buri wese agomba gutanga ibyo afite ariko uwo mutima uri kubitanga ni umutima umeze gute yagiye mu buhinzi undi ajya mu bworozi kugeza aho ntacyo gitwaye yose ni imirimo myiza ntabwo abantu bose dukora ibintu bimwe buri wese afite aho ahagaze buri wese afite imirimo Imana yamuremeye kandi agomba gukora ese iyo mirimo tuyikora gute buri wese afite aho ari Imana yamuteretse aho Imana yagushyize uhabaye ute uhakorera ibiki Imana idufashe uhabaye ute uhakorera ibiki utekereza ibiki ugambirira ibiki imirimo yawe niye iki gikurayo ishinga niki ibyo ni byo Imana ireba cyane mu mitima Kayini yagiye mu buhinzi ariko wakujyana mu mutima mubi ishari amatiku ishari ni ikintu kibi cyane bene data ikintu kibi cyane akajya ahorana umutima mubi girisha ni murumuna we kandi ntaribi nta mutima mubi afite yubaha Imana azi ko Imana ari ibabeshejeho Imana niwe yagize iya mbere ariko mu mutima wa Kayini harimo ishyari gusa ubuzima bwe bwose burangwa n'ishyari tekereza ibyo byose ni ishyari ikintu Imana iracanga cyane Imana iracanga cyane Imana yanga ishyari yanga umuntu ugira ishyari umuntu utanyurwa umuntu ugira ishyari Kayini ntiyigeze akunda murumuna we yamugiriye ishyari akamwanga mutima we ntumwishimire Imana idufashe cyane batanze amaturo bombi Imana ishima Abeli aritanganya umutima ukunze mutima ushima mutima wubaha Imana naho Kayini we aragiye afashe ituro ridashyitse injonjori niko bavuga asa nk'ujya guhima Imana si ituro se ifata ibingibi oya ntabwo Imana ipfa gufata Imana ntipfa gufata ntabwo upfa kuyijugunyira uko ubonye si ituro se ifata ibinyinyi kuki se Imana birayibabaza ishima biri yashari rero noneho rijya ryatutumba rijya ryakura kombi n'Imana iragushimye kombi n'Imana niwivuzeho Imana niwe ishimye noneho ryashari rijya rya yashari rijya ryakura noneho Imana iranavuze imuvuzeho kuki Imana imuvuzeho kuki ari wivuzeho ishari riratogora
umusazi nyine ahinduka nk'umusazi atubwenge ati mani igihano nkwaye kiraremereye aho nzagera hose bazanyica none se kuki wakoze ibyo nyine utangiye kuvuga ngo iyo mbimenya hari abantu bajya bavuga ngo iyo mbimenya bene data turi maso atangira kwicuza bitagishoboka ariko imana y'inyembabazi nyine avuga ati ntawe uzakwica uri kivume gusa nyine uzoba uzarindagira ariko ntawe uzakwica harimo isomo rikomeye bene data harimo isomo rikomeye imana iratuzi izi mitekerereze yacu izi ibyo twibwira izi ibyo tugambirira ariko kimwe cy'imana yanga icyaha imana yanga abanyeshyari imana yanga abantu bangana cyane imana yanga abicanyi kandi yishe murumuna we yamurenganyije imana irabyanga cyane birayibabaza hari icyo bitwigisha hari icyo bitwigisha imana izi byose n'imana ireba byose reka tugerageze gukora ibyo imana ishaka tugerageze kwera mu mitima tugerageze kutagambirira nabi twirinde ishyari twirinde guhemuka kuba twahemukira abandi n'ikintu imana yaburunuka kuba wahemukira umuvandimwe n'ikintu imana yanga kuba wahemukira uwo ari we wese n'ikintu imana yanga kuvusha amaraso atari urubanza n'ikintu imana yanga ivuga kenshi ubwo rero turaburiwe tujye tugerageza gukora ibyiza bigishoboka ariko ijambo ry'imana rivuga kora ibyiza ugifite uburyo gira neza kandi uzayisanga imbere kubera ko Kayini nyine yabaye ikivume n'abakomotse bose nuko isirandura nyine kubera ko nyine yakosheje imana ifashe kandi imana itabare iyi ni inyigisho ituburira kugira imitima itadushinja ikibi kugira imitima itari ishyari kugira imitima itagambirira nabi kugira imitima ikora ibyiza kubaha imana no kwiha ibyayo neza no kumukunze kubera ko imana niyo yaturemye ituremera imirimo myiza ngo tuyigenderemo mwene data ujye usaba imana kuguhishurira ibyo ugomba gukora kandi byiza kugira ngo imana ikwishimire imana ibahe umugisha kugutega amatwi ijambo ry'imana n'abazari kwikira kuri kwizera yesu tv namwe imana ibahe umugisha twese turi mu rugendo kandi ijambo ry'imana niryo rituyobora iry'akanya naryo rifashe imitima yacu rigira aho rigukura n'aho rigushyitsa imitima yacu igitekereza neza imitima yacu igambirire neza imitima yacu ikunda ibyiza imana ikomeze kubarinda no kubagirira neza reka dusenge mana turagushimye kuba ijambo ryiza utubwiye ijambo rirakomeye uduhe imitima inyuzwe uduhe imitima itari mishyari uduhe imitima ikunda abandi uduhe imitima ibona ibyiza kandi uduhe imitima itanga ibyiza urakoze rero iri jambo rishora imizi mu mitima yacu kandi ni ukuri icyo yari gukomeza kuba icy'imana ibihe bidashira byose bisabye mu izina rya yesu amen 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 yesu niwe shuti ya Baba